Nongeye kukwikaze wowe udahwema gukurikira amakuru ndetse n'ibiganiro bya ingenzi online. Rero akanya ndibaza cyangwa se nawe nakubaza ngo isi hashingirwa kuki hakorwa hegese no kuzamura cyangwa se kongerera ububasha ndetse no kuzamurwa mu ntera kw'abasirikare b'igihugu cy'u Rwanda. Rero icyo nakubwira cyo nje kukubwira ku bijyanye n'abari n'abategarugori bazamuwe mu ntera hano mu gisigo cy'u Rwanda ku munsi w'ejo ku itariki 19 z'ukwezi kwa 12 umwaka wa 2023. Bivugwa ko Perezida Paul Kagame yazamuye mu ntera abasirikare gusa bikaba binagaragara ko haba higanjemo abagore cyangwa se abategarugori benshi ndetse bazamuwe mu ntera bakaba bazamurwa ku bapeti bakagirwa abakoroneri aba ofisiye cyangwa se bano bagera kuri 7 bakaba barazamuwe mu ntera bakavanwa ku myanya bariho bakagirwa cyangwa se bakagirwa abakoroneri. Rero hari bazwe cyangwa se hashingiwe kuki kugira ngo bano bagore bazamurwe mu ntera nyamara hakaba hari benshi barusha ububasha cyangwa se ubushobozi n'ubushongore mu bya gisirikare nyamara hari ari abagabo nyamara nabo bamaranyemo igihe kirekire. Se wakibaza ngo nihe mpamvu cyangwa se nukubera iki bano bagore baba barazamuwe nyamara hari bagenzi babo b'abagabo batigeze bazamurwa? Perezida Paul Kagame umugabo w'ingabo w'ikirenga z'u Rwanda akaba yarazamuye abasirikare mu mapeti ndetse no mu ntera ndetse bamwe muri bakagenda bakura ku myanya bari bariho akabazamura hejuru. Mu bo yazamuye twavugamo mu bazwi cyane harimo nk'uyu nguyu Richard Karasira akaba hano mu na chairman cyangwa se umuyobozi mukuru wa ekipe ya APR FC cyangwa se APR Football Club ekipe ya gisirikare cy'u Rwanda RDF n'ubundi yifashishwa rwo kugira ngo habeho uburyo bwo guhuza urwego rwa gisirikare ndetse n'abaturage. Rero menya byinshi ku bategarugori bagera kuri 7 bazamuwe mu ntera na mu ntera RDF bagirwa muri RDF bagirwa abakoroneri. Rero hari hashize igihe kinini abagore bafite ipeti ryo hejuru mu ngabo z'u Rwanda ari ba lieutenant coloneli ariko ubu ni 7 bagizwe ba coloneli. Rero imyaka yari yihiritse cyangwa se yaribaye myinshi mu Rwanda nta mugore urenga ipeti rya lieutenant coloneli. Gusa kuri uyu munsi abagore noneho baje kuzamurwa mu ntera aho ubu ngubu 7 bamaze kugirwa ba coloneli. Ese ibi byatewe n'iki cyangwa se hashingiwe kuki kugira ngo bano bagore bazamurwe mu ntera? Bene aka kageni amateka agaragaza ko kuva kera abagore batangiye u Rwanda baharanira ku busugire bwarwo ndetse bakomeza kuba nta makenwa mu wabaye ikimenya bose ni ndabaga cyangwa se ni wavutse ari ikinege ariko akiyemeza kujya ku rugamba gucungura ise mu gihe ise yarajya cyangwa se yari ku rugamba nyamara nta mucunguzi afite. Rero mu gihe mu Rwanda rwari ruri mu maga mu mwaka w'1994 ubwo nabwo baratabaye abagore barinda kuba ntibindeba ndetse kandi baharanira kuba mu b'imbere aho bajya ku rugamba ndetse bakifatanya n'abagenzi babo b'abagabo kugira ngo nabo batazaba batajya inyuma cyangwa se ngo bagume mu gikari gusa ahubwo nabo baje ku rugamba guhanganira ubusugire bw'igihugu cyabo ndetse no gutabara bene wabo cyangwa se abandi banyarwanda barimo baragenda bapfa. Ubu bari bari mu buyobozi bukuru mu gisirikare cy'u Rwanda barara batagohetse kugira ngo umutekano w'igihugu urusheho kuba nta makemwa. Si ibyo gusa barenze imbibi zacyo bagera naho bajya mu gutanga umusanzu hirya no hino mu mahanga ndetse iyo kure abanyarwandakazi berekanye ko nta kintu na kimwe ubusanzwe cyananira umutima ushaka hambere aba lieutenant colonel Jean colonel uwa mbere akitwa lieutenant colonel Jean Chantal une ugeneza usigaye ari umuyobozi wungirije wa polisi y'u Rwanda ushinzwe imari n'abakozi yabwiye igihe ko atigeze agira ubwoba bw'uko atazashobora imyitozo ubusanzwe yorohera abagabo mu gisirikare cy'u Rwanda. Ubu abagore baboneka mu nzego zose kandi no mu ntera ntibasigaye inyuma dore ko bafite amapeti yo hejuru bigaragaza ko bashoboye. Perezida Paul Kagame akaba hano umugabo w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda yazamuye mu ntera abasirikare bagera cyangwa se barenga 728 muri abo basirikare harimo igitsina gore nabo barahari kandi ndetse cyane bahawe amapeti akomeye. Hari hashize igihe kinini rero abagore bafite amapeti yo hejuru ubundi batajya barenga leta nakunenga ko kwiye haruguru ariko ubu 7 bamaze kugirwa ba coloneli. Urebye igihe binjiriye mu gisirikare umuntu yavuga ko cyangwa se coloneli
Elena Kayirangwa ari nawe ari we umaze igihe kinini mu ari ni umwe mu bazamuwe mu ntera hagahabwa ipeti rya Colonel uyu mubyeyi wavukiye mu nkambi ya Ibunga muri Uganda aho umuryango we wari warahungiye mu mwaka w'1959 ni umwe mu barwanye urugamba rwo kubohora igihugu yagiye mu gisirikare ubwo yari mu mashuri yisumbuye gusa urugamba rurangiye yabashije kuyasoza kuko yari yacikirije yaje kwiga cyangwa se abona impamya bumenyi yo cyiciro cya kabiri cya kaminuza mu bugeni ati cyangwa se ati uyu rero afite iyi kandi ama masters mu masomo ajyanye n'umutekano byiyongeraho ko kuyandi yize ajyanye n'igisirikare mu ishuri rya gisirikare rya Nyakinama Lt na Colonel Serafine Nyirasafari nawe wazamuwe mu ntera ya ahabwa ipeti rya Colonel yigeze kuba umuyobozi w'agateganyo wa Army Shop cyangwa se w'ubuguriro bwa gisirikare bw'u Rwanda ndetse urebye n'ubuzima bwe bwite ntabwo bujya kure cyane y'igisirikare kuko yashakanye na Juvenal Marizamunda usigaye hari minisitiri w'ingabo uyu mugore warwanye urugamba rwo kubohora igihugu yigeze kuvuga ko we na bagenzi be icyo bari bashyize imbere ari ibyo bihe cyangwa se ari muri ibyo bihe ari ati intego yacu yari ukubohora igihugu kandi nibyo twakoze uyu munsi dufite ishema kandi twizera ko abanyarwanda kazi bose bazaharanira kugera ku ndoto zabo uko bazaba cyangwa se uko bizaba bimeze cyangwa se bizabigoye ariko bazagera bigeraho ndetse na Colonel Betty Dukuze ni umubyeyi w'abana batatu nawe yazamuwe mu ntera rero ahabwa ipeti rya Colonel mu mwaka w'2017 nibwo yari yazamuwe mu ntera ava ku ipeti rya majoro agirwa Lt na Colonel nta kibazo na kimwe yigeze ahura nacyo mu muryango biturutse kuba ari umusirikare kuri we uwo mwaba mwarashakanye wese ntacyo bivuze ko icyangombwa ni ukubahana cyangwa se ati icyo naba nashaka uwo nabashakanye nawe wese na agomba tugomba kubahana bitewe ntago ngomba kwigira umusirikare cyangwa se ugombe kwigira ntibindi ngo nuko ni umusirikare bityo ngo mbangamire uwo twashakanye bitewe ngo nuko hari icyo nabamurusha ahubwo tugomba kubahana ati icy'ingenzi ni ukubahana hagati yanyu Lt na Colonel Rosine Ingabire Nsengimana ari bo bakiri bato mu gisirikare cy'u Rwanda bahawe ipeti rya Colonel yize ishuri mu ishuri rya gisirikare mu Bubiligi rya Royal Military Academy arangiza cadete muri 2011 yakoze mu myanya itandukanye mu cyiciro gikuru cya RDF n'ahandi nkigako Musanze abona n'andi masomo ya gisirikare nkagenewe abasirikare bakuru yaherewe ifoto revenue of muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika rero hari na mu gisirikare b'u Rwanda bagiye mu butumwa bw'amahoro muri Republika ya Central Africa mu mwaka w'2019 Colonel Ingabire yahawe inshingano zindi mu gisirikare cy'u Rwanda agirwa umuyobozi ukuriye urwego rw'imikoranire y'ingabo n'abasivile GNF cyangwa se GNF ntabwo akiri kuri izi nshingano kuko ubu kuko mu gisirikare mu minsi ishize yoherejwe mu zindi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu rwego rwo kugira ngo habashe gukomeza kwiga Lt na Colonel Bagwaneza Lithium uri mu barinda umukuru w'igihugu Republic Guard yazamuwe mu ntera ahabwa ipeti rya Colonel uyu mubyeyi w'abana batatu b'abakobwa yinjiye mu gisirikare cy'u Rwanda afite imyaka 18 yahawe ipeti rya Lt na Colonel mwaka wa 2017 undi mugore wazamuwe mu ntera ni Lt na Colonel Esther Uwineza mu mwaka wa 2022 yari afite ipeti rya majoro ubu yahawe ipeti rya Colonel Colonel Uwineza w'imyaka 42 ni umubyeyi w'abana batatu yakoze inshingano za gisirikare ze za gisirikare mu bice bitandukanye aho mu myaka ya 2020 yoherejwe mu butumwa bw'amahoro muri Sudani y'Epfo icyo gihe yari inshuro ya kabiri ajya muri ubu butumwa nyuma yo kuva muri Darfur muri Sudani ya hagati ya 2021
nubwo yagombaga gusoza ubutumwa bwe bw'umwaka muri Werurwe. Icyorezo cya coronavirus cyatumye agumayo yinjiye mu gisirikare mwaka w'2022. Undi musirikare w'umugore wazamuwe mu ntera ni Lieutenant Colonel Claire cyangwa Claire Murangije Imana, yahawe ipeti rya Colonel, ihema ry'uburinganire, ihame ry'uburinganire riri ku isonga muri RDF. Umwaka 2017 mu gisirikare cy'u Rwanda hashyizweho ishami ryihariye rireba ibijyanye n'uburinganire n'ubwuzuzanye bw'abagore n'abagabo. Ni urwego rufite uruhare runini mu kwigisha abasirikare n'imiryango yabo ibijyanye no gukurwanya no gukumira ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Rufasha mu guteza imbere uburenganzira bw'umugore no kubaka ubushobozi bw'umugore mu mirimo itandukanye. Abarugize bakanagurira abakobwa kujya mu ngabo z'igihugu z'u Rwanda, no gutuma cyangwa se no gutuma bamwe mu bakobwa bajya mu butumwa bw'amahoro. Imibare igaragaza ko kuva mu mwaka wa 2004 abagore barenga 1500 bamaze kujya mu butumwa bw'amahoro, aho nibura 260 babwoherezwamo buri mwaka mu kuzamura ubushobozi mu buryo bw'imari zigama CSS yashyizeho ishami ryiga ku buryo cyangwa se ryiga uburyo bushya bwo guha inguzanyo imiryango y'abanyamuryango bayo mu rwego rwo guteza imbere umugore. Rero ibi ngibi bikomeza kugenda bigaragaza ko igihugu cy'u Rwanda gikomeje kugenda kiza ku isonga mu bihugu bikomeza kugenda cyangwa se bikomeje kugenda biza imbere mu bijyanye no guteza imbere umugore. Rero ibi ngibi bigenda bigaragaza ko Leta y'u Rwanda n'ubundi ikomeza kugenda ihabwa amanota menshi hirya no hino ku isi, bitewe n'uko irimo iragenda iteza imbere umugore kuruta ibindi bihugu bya Afurika tugereranyije nk'uko bo Abanyafurika bagenda bafata abagore. Bityo rero bimwe bigenda bigaragara ko nta kabuza Leta y'u Rwanda amanota yose yujuje gukomeza kugenda iteza imbere ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye mu nzego za gisirikare, dore ko ibi ngibi byanagiye bigarukwaho n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye, bitewe n'uko Leta y'u Rwanda ikomeza kugenda igaragaza ko umugore ari ku isonga mu bijyanye no kugenda izamura uburi ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye mu bijyanye no kutihesha agaciro umugore cyangwa se umwari n'umutegarugori mu gihe gisirikare. Abagore mu gisirikare bakomeje kugenda biyongera, ari nako Leta y'u Rwanda yo ikomeza gushishikariza n'abandi bagenzi babo nabo ko bakomeza kugenda bifuza cyangwa se bahawe karibu kwinjira mu gisirikare, bakareka kwibona ko cyangwa se gukomeza kwishyira inyuma babona ko bo basuzuguritse cyangwa se bakomeza gukora imirimo igayitse, ahubwo nabo abagore bagahabwa agaciro mu gihugu cy'u Rwanda ndetse bakinjira mu ngabo z'u Rwanda nk'uko n'abagisaza babo b'abagabo bari mu gisirikare cy'u Rwanda kandi ntacyo bibatwaye. Iyi ngiyi ni ingenzi online, njye ndi Rafael Emmanuel. Icyo nakubwira cyo nuko amakuru nayo nakagaruka cyo Astra Vista gusa. Icyo nakubwira cyo nuko ingabo z'u Rwanda zikomeje kuba ku isonga ndetse abari n'abategarugori nabo ku mwanya wa mbere mu bijyanye no gukomeza guhesha ishema ndetse bakakomeza kuba bandabaga nk'uko mushiki mukuru wabo yababimburiye cyangwa se nyirakuruza wabo Ndabaga yabikoze agacungura se ubwo yari ku rugamba cyane.